Kurasa, iyo byamaze kumenya impamvu bigiye kurasa ya nyayo, ntabwo bijya bibasha guhusha. Buriya ngo iyo urasa ugahusha nuko nta mpamvu nzima yo kurasa uba ufite, atari ko buriya ufite impamvu iboneye ya masadunda byaba icyuya naho haba hameze nk'ahantu hera. Ambani ni ryo urugero bahise batanga. Ambani niwe mukire wa mbere muri Aziya w'umuherwe, ndetse muramuzi, ejo bundi yakoresheje ubukwe bw'umwana we, bari hano arabamanura, abantu bose ba Bill Gates baritabira. Sasa uyu wese uvuga ngo uyu mugabo uje ndabona ari ku rwego rwo muhabirukane bose, mbahe miliyari 3, mugende mubagurire ubutaka mubirukane, noneho twe dusigare ducukura ubutaka. Ahantu bashaka kwimura abaturage ni hantu wa mugabo afata nk'ubutaka bwera, nta muntu ujya uhagera, nta n'igipapuro kijya kihagera. Hari umukire uje avuga ngo ndashaka gutanga miliyari 3 z'amarupi, abahatuye mubagurire ubutaka, ngiye nsigare nicukurira ayo mabuye y'agaciro, nibura nabo bagira ubuzima bwiza. Sir, we got Nibanga ku neza ndabica, nsigarana ubutaka. Uwo ni umukire, ubutaka nsigare nkuramo amabuye. అంటే తెగలు తెగులని. Ubu hari ukareba ikirere ukuntu kiba kimeze. Radius low. Biragoye cyane ko umuntu yabasha kurasa ari impamvu. Noneho usubire mu Burayi ubaze amakuru yatumye uriya mwicanyi bita Igo atagikorera i Burayi, akaba amaze imyaka 10 nta muntu yica, nta makuru yatuzi. Umenye impamvu atakiri gukorera mu Burayi. Ati, uburyo ikominikana n'ibiti. ఇదంతా వాడే అడవి. Isi yose tuyibara nk'ishyamba rye. కడుస్తాడా? Natwe yaduhiga se? Natwe yaduhiga. 10 years back. Ntabwo muhura. Kalwala. Nta n'umuntu ajya ahura nawe. Painter కావాలని news. Iyo ushaka guhura nawe ujya mu bitangazamakuru, biriya binyamakuru bya kera rero bino byandika. Hari ukuntu wavugaga ati muzampeho agace gatonya k'agapaje ninyurizeho itangazo, ukanyuza ikigabo basanze kiri kunywa amayoga, umve. ఏడకు కూడా వచ్చేసి. Na hano wankurikiye kuko. సుఖంగా ఎవరు కూడా. Nta nubwo mwandika ngo niyangirize umwijima mu mahoro. Iyo umuntu ari kunywa inzoga nyine aba ari kwangiza umwijima. Ubu koko n'umuntu azajya kwiyangiriza umwijima we mumutere hejuru. నాకు తెలిసిన. Nkaho umwijima ari kwangiza ari uwa basi. నువ్వు రా పోలీసులు తీసుకెళ్లారు తెలుసా?